Good forever. Yusufu and Erani, hearts together, blessed by God. Umutima wanje urishimye. Merani, my love, I found my destiny. Utuze urugori wanje, urukundo rutazima. You are my light, my peace, my melody. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Murukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Thanks to Mama, thanks to Papa. Antoje urukundo taught me how to love. Now I'm grateful standing with Merani. Our love is true, and it's here to stay. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Murukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Murukundo rukuri, rukuri, Imana yaduhuje, aduhuje. We'll walk this journey hand, hand in hand, in hand. Together forever, never, ever, love will never end, never end. Yusufu and Merani, two hearts as one, two hearts as one, two hearts as one. Murukundo rukuri, rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand, in hand. Love forever, Yusufu and Merani, hearts together, blessed by God. Utubahaga basi cyangwa bakuru cyangwa se yankozi y'amabibi Sesicyori, ariko njye sindiwe. Reka rero nyakugira ubutangwa, nyakugira amahoro, nyakugira amahirwe naso muri uyu muryango wacu. Dufite intore iduhagarariye. Ntabwo nemere no gupfundura imishumi y'inkweto ze, reka tumuhe umwanya abakire. Abiwacu mwiriwe, abashyitsi muri aho, Nasoni, twabahaye ikaze hano mu muryango wacu wa Ngirumukiza Theoneste. Nagira ngo itambuke tubanze turamukanye mu izina ry'umuryango waje uhagarariye, hanyuma tubahe ikaze. Muraho, muraho. Muraho neza. Yego yego. Muraho, muraho. Ni ukuri turashima Imana. Imbavu zombi zikagubwa neza. Bimeze neza, turashima Imana. Ni byiza, niyo gushima. Turi amahoro. Imana yaraturinze itugirira neza. Ikigeretse kuri ibyo, n'aya masaha y'uyu munsi yaduha uburinzi bwayo, twageze hano amahoro. Ndi kubirebesha amaso, nanjye umutima ugashyikira ko muri amahoro rwose. Turabishimiye. Murakoze cyane. Umuryango wanjye ntimwakomera Imana amashyi dushimira abashyitsi batugendereye. Nyakubahwa rero, mwatubwiraga ko muzatugenderera, twatumye ku babyeyi kugira ngo bazabe bari hano, ndetse abasaza bakambwe murababona, abasore bizigira n'inkumi, ndetse urabona ko uyu ni umuryango witeguye kubakira. Nabibonye kandi byatunejeje. Ntabwo rero nakwakiriza amagambo kuko nari mbizi ko uzaza, nagira ngo usabe abashinzwe kumfasha kwakira abashyitsi bazane icyo kukwakira rwose. Buriya urugendo ugenze n'umwanya umaze mu nkanka ntabwo hameze neza. Ese ugira ngo ntiwabirebye? Hanyuma numara kumva uguwe neza, uraza. Iyo umuntu amaze gushira impumu araganira rwose. Urakoze cyane. Ndagira ngo usabe batambuke, kuko burya tuganira umbwira ko uzaza, nanjye naganiriye n'umuryango wafasha kukwitegura. Ndimo ndabireba. Yego. Kandi buriya ni umuco wa kinyarwanda dusangiye, ikiranga abanyarwanda aho bava bakagera no kwishimira abashyitsi. Yego. Naje mbizi rwose ko muri butwakire. Murakoze cyane. Hano rero hari umutobe, hano dufite insina z'amoko menshi, turenga tugira imitobe, dufite n'inganda ziyitunganya. Ndagira ngo gira hino bagushyikirize kuri uyu mutobe, hanyuma uze kumva uguwe neza. Karame Jose, uyu ni umutobe ndimo ndabireba mwiza cyane wongerwa mu ruganda uva mu bitoki byacu hano by'ibinyarwanda. Nagira ngo rero badufashe, hanyuma nawe uze kumva wumve. Hari agace kamwe nigeze njyamo, wari uyoboye imisango nk'uko numva aravuze ati ni inkangaza, ngo ariko ngo idakanga imitima y'abizera. Ariko uyu ndabona ari umutobe. Ni umutobe, twebwe ntabwo dukangaza. Ahubwo kugira ngo tubanze abangaba babizanye, ndumva babisengeye. Reka rero tuzamure kugira ngo mwakire umugaragaro. Reka nanjye nerekereze kuri iwacu kandi ngarure no ku muryango. Se Jose, kugira ngo ntaranasoma icyizere nari ngufitiye nticyari gihagije. Rero icyizere, burya gutakaza icyizere biragatsindwa. Ntabwo nagitakaza kuri wowe. Ubwo rero wari umfitiye icyizere, genda wicare uruhuke usome rwose n'aba bagutwaze, hanyuma usome uruhuke ugubwe neza. Turaza gukomeza. Reka nce akabogi, ariko ndimo ngenda umuryango wanjye nawe ubashimira, ushimire umuryango wawe. Murakoze cyane, Imana ibahe. Barakoze cyane abasaza bacu mu kiganiro cyiza bagiranye. Dushimira umusaza Munanira Joseph wakiriye Nason. Ndagira ngo niko natangire kuri rya somo. Twebwe rero twagira ubuntu, dufite n'umutima w'urukundo. Iyo hataba umutima w'urukundo mu kanya gato ribu yari kunyweza, ariko dufite imbabazi mu mitima kuko tubonye iwacu. Byabaye nka wa muririmbyi wavuze ngo niba umukunze mujyane, yaraje muramukunda muramugundira. Cyakoze ubwo mwaje mumuje muca bugufi mudusaba imbabazi, ye nyakubahwa mukuru wanjye n'umuryango, ndumva aba bantu ubwo baje kutubwira inkuru zitari mbi, ubwo bahindutse ariko twabababarira. Umva twabababarira mu cyifuzo cyanjye, hanyuma ahubwo hari igikwiye gikwiye gukorwa mu imbabazi kitari kibi. Karame Jose, waraciye mu nkindi ukabanza ukaganira n'abavandimwe banjye ntabizi, ariko kuko n'ubundi dusanzwe turi inshuti. Karame nicyo binatwaye. Urabizi ko buriya Aburahamu amaze kugera mu myaka y'izabukuru yari yarabyaye Isaka, yaje kumusaba umugaragu aramubwira ati ntuzajye kumusabira ahandi hantu, ati kuko uzamusabire mu muryango wacu. Uribuka rero ko yasabiye urugendo, natwe twafashe igihe dusabira urugendo, turavuga tuti Mana nubwo twakosheje ariko tuzasanga hururukije imitima batwumve. Dushima Imana ku mugaragaro kandi tuyaha icyubahiro. Imana ntihabwe icyubahiro. Imana iguhe umugisha, nicyo navuga, kandi ku muryango mpagarariye, kandi ku burenganzira bampaye, imbabazi turaziguhaye, uzamure ibiganza ahasigaye. Mubyeyi Joseph rero, tururukwe kandi ugubwe neza. Mubyeyi Joseph rero, Karame karame. Ukinyemerera ngo ntururukwe, uwo mwana yari amaze iminsi atubwira ati nkumbuye iwacu, nkumbuye iwacu. Nakubwiye rero yuko twaje gusaba imbabazi z'umuryango, ariko kubera ko abana bacu ntabwo tujya tugendana nabo mu gitaramo, ariko namubwiye ngo abe ari hafi kugira ngo igihe umuryango uza kumukenera, mukeneye kongera kumuramutsa, kumuhobera, kumwereka za mpuhwe za kibyeyi mwamugiriraga, namubwiye ko aba ari hafi, hanyuma igihe cyaza kugera mwamusaba amubwira akabageraho. Nta kibazo, ubwo igihe nikigera uraza kumutugezaho aturamutse. Murakoze cyane. Murakoze. Maze rero umubyeyi, reka nshimire umuryango wanyu muri rusange, kandi mbabwira yuko icyo cy'imbabazi muduhaye rwose kitunejeje. Ntabwo ubanza umuryango wawe ubyishimiye. Ahubwo bari bategereje ibyo. Imbabazi twazitanze, hasigaye nawe ni ugukomeza kwerekana ibimenyetso by'uko wishimye. Mubyeyi rero, reka mbwire wa mwikorezi wanjye twagendanye yongera nyegere, hanyuma mbashimire ku mugaragaro yuko tunejejwe n'imbabazi muduhaye ku mugaragaro. Jose, Karame karame. Iki ni ikibindi ngira ngo kibi cy'umuryango wose. Yego. Umuryango wose ushimirwe yuko udutuye umutwaro wari uturemereye, kandi ahaturyaga muhadukandiye tukaba tumva duhagaze twemye kubw'imbabazi duhawe n'umuryango. Mwongere mumumpere amashyi, dore ubuki azanye bwo gusaba imbabazi, kandi noneho akavuga ati ahandyaga n'ahambabazaga hose murahankandiye, hanyuma mudukuyeho n'ikimwaro n'igisebo. Hari uwavuze ati mu kanya gato RIB yari kubigeza aha. Imana ishimwe ko RIB itaje. Yego se wagiye unyakira wa mugabo. Mubyeyi rero, nari ndimo nkubwira ngo uze kunyemerera, kuko umwana yakomeje kumbwira ati ababyeyi, ababyeyi, ababyeyi. Ndamubwira nti nyuma y'imbabazi igikurikiraho ni uko ndi bukugeze mu biganza by'ababyeyi. Nta kibazo gihari, koko iyo umuntu amaze gutanga imbabazi nta kizikurikira. Urakoze cyane. Urabizi ko Umwami Yesu yatugiriye neza, amaraso ye atwezaho byose. Rwose. Umubyeyi rero urakoze, mu ijwi riranguruye reka mbwire Joseph abwirire Yusufu ayobore isibo bagendanye, hanyuma atuzanire uteze urugori hano mu muryango, dore ko ababyeyi barakumbuye kandi barakumbuye. Umutima wanjye urishimye. I found my love, my forever in you. Irani uteze urugori wanjye, urukundo rutazima. You are my light, my peace, my destiny. Together forever, love will never end. Yusufu and Melanie, two hearts as one. Urukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Ndashimira ababyeyi bantoje gukunda. I thank my parents for showing me the way. Nan uyu munsi ndishimye, ndi kumwe na Melanie. Reka tubasabe rwose, reka basabe mwigire imbere mu ntambuko nziza. Hamwe n'icyizere, maze nimugera aho ngaho muze guhagarara mundeba, nimumara kundeba mu maso muhindukire murebe uriya muryango, nibaza kubishimira baraburamutsa. Ndaza kuza gusaba umusaza Joseph yongere yigere hariya hamwe n'uriya mubyeyi, bari ababyeyi babiri. Ndasaba na shangazi wa mushiki wanjye kugira nawe imyaka igera mu 10 yarafashwe bugwate muri uriya muryango kwa Nasoni, ibyishimo n'amarira menshi dore mukecuru y'ukuntu nawe aramwishimiye, kandi no muri biriya biranditse na wa wundi wari warabaye ikirara yagarutse mu muryango baramwishimira, ariko kubw'impuhwe n'imbabazi mwasabye mwababariwe. Reka rero nze kuza gusaba mushiki wanjye ukiri muri icyo cyerekezo ugende usuhurize na bariya bakuru bawe. Ndagusaba mushiki wanjye, ariko Yusufu we arabagumye hariya, ndagusaba ugende usuhurize bariya bakuru bawe, usuhurize Charlotte, usuhurize na mama Sano hamwe n'uriya murumuna wawe amwita Bebine, ugende usuhuza bariya bakecuru ndetse n'akabati bajyaga wicaramo ngakariya ukicaramo ntugire ikibazo. Urakoze cyane, mumumbira amashyi kugaruka mu muryango. Mwamuhaye amashyi n'impundu ko yagarutse mu muryango koko. Love forever, Yusufu Melani, hearts together, blessed by God. Umutima wanje urishimye, Melani my love, I found my destiny. Uteze urugori wanje, urukundo rutazima. You are my light, my peace, my melody. Together. Buriya uvuze ijambo kandi ryumva kabiri. Karame karame. Tezeri icyatumye atinda hariya bari bamukumbuye rwose, bari bamukumbuye cyane kandi bari bamwishimiye. Ko nta kazina twajyaga tumwita kera akijya ku ishuri atarabona diplome. Jose wowe wakumvise aho nza guteguza kugusura. Hanyuma rero wabonye ko igihe yasuhuzaga umukecuru ndetse n'umusaza amaso niko bayita, yamubungaga mu maso, abarundi niko babyita. Hanyuma arebye akubise kuri muramukazi we, akubise kuri bakuru be, nanone birakomeza. Uraro ntugire ngo hari urundi rurimi nameze, ahubwo nuko yageze mu be akumva. Nibagushimire, nimugushimire Joseph rwose, imfura kandi. Ubwo uriya musaza n'uriya mukecuru hamwe n'uriya mukecuru n'uriya musaza baguhaye amashyi, ubwo bamwishimiye. Ni ukuri kandi turanyuzwe natwe. Kandi iryo jisho ryawe urimo rireba na ririya naryo rikurebe, nabona ko abona ko ukwiye kuba wenyine akurikira aho ngaho, nta burenganzira afite bwo kuhagukura, ariko nabona unakwiye kujya muri iriya myanya myiza yaguteguriwe ntiwijyane kuko utizanye. Turaza kuza gusaba rero buriya uyu mwana wacu kandi umwana wanyu Yusufu, naringize ngo nanagiye kongera kwikura mu rugo, ntabwo byashoboka. Hari amahugurwa yo gutetesha aherutse gusoza muri Norvège. Yego, ibintu byo gutetesha rero no kugira gahunda n'ibye. Ukigera aho ngaho hindukire mu muryango wawe nawo bongere barebe mushiki wanjye Therese. Turaza kuza rero kubasaba n'ubundi mwongere mwerekeze mu cyerekezo mwaturutsemo, ariko no muri iki gihe gitoya muze kuza gukurikira. Kugeza ukuri wanjye, urukundo rutazima. You are my light, my peace, my destiny. Together forever, love will never end. Yusufu and Melanie, two hearts as one. Urukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Ndashimira ababyeyi bantoje gukunda. I thank my parents. Amaso yanyu ntabwo yashira kureba. Ndagira ngo mbasabe mwongere muhaguruke, maze umuryango wacu n'umuryango waje utugana mubamire amashyi n'impundu bakwiye. Mperuka mushiki wanjye afite ibiro 48, ndabona ageze 88. Yusufu nawe imbavu zarabarikaga, ariko urabona yuko hari rumwe rwiyongereyemo izo yaburaga, ariko abikesha bariya ababyeyi bamuri iruhande. Bagira ngo marene nawe mumumpere amashyi. Ntuzanye marene gusa muhe na pare, urabona ko yitonze neza ibwami. Ariko buriya rero gusirika gisirikare, ubu nanjye ushaka nasirika kandi nkabisubiza urudubi. Nuza kuza kunsekera nanjye ndaza kuza kugusekera, ko nutuma ndakara ndaza kuza kubisubiza hasi. Ngaho seka turebe rero. Yego pare, urakoze. Yusufu na urubavu rwe bigire hano imbere. Turabasaba muze mwigire imbere aha ngaha. Hari impano nziza rero yagenewe umubyeyi wibarutse umwari Muziranenge. Ati mubyeyi warakoze kumbyara kandi warakoze kundera, indero wampaye nizo zingize uyu nguyu. Maze rero afatanyije na Yusuf ati warakoze kumbyara umugabo umugore, ubukwe mwiza rero urashimwe mu muryango, kandi Nyagasani akomeze ahaze uburame uyu mubyeyi, abarumuna ba Terezi nabo bazamugaragariza ibirori n'ibyishimo nk'ibi ngibi. Reka tubasabe bavandimwe babamere amashyi. Ndi kubona hari abatarimo batanga amashyi, menya bafite amashyari, ariko nimba nta shyari mufite, haba mu bashyitsi haba mu basangwa, ndagira ngo abagabo dukora iyo bwabaga kugira ngo abana bamererwe neza. Ati rero muzehe warakoze nawe kumvunikira kuba ngeze kuri iyi ntambwe, icyacu yabiraga uterera hano mu Rwasave, ujya mu muceri, ujya no mu mashyamba kugira ngo mbashe kubona amakayi hamwe na minerivare. Ndagira ngo nongere mbasaba amashyi n'impundu babyeyi. Nimba iyo foto y'amazu Tereza aragira ati masenge mwiza arakoze ku ndero no kunkurikirana no kumpa inama zigenewe abana, kandi urabona ko arimo aragenda akurira mu buntu bw'Imana. Biri gutanga icyizere yuko nawe azagera mu cyimbo cy'ababyeyi biwe, kandi azarwubaka rukaguma nk'uko papa we na mama we barwubatse. Reka dusabe rero nabo none Marite mumumera amashyi kubera inama n'indero yahaye uyu mwana. Turaza kuza gusaba pare na marene na mukecuru na muzehe bongere begerane, iyo foto bayifate. Ubwo ababishinzwe baraza kuza buri wese kumushyira mu mwanya we. Two hearts as one. Murukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Thanks to mama, thanks to papa. Antoje urukundo taught me how to love. Now I'm grateful standing with Mirani. Our love is true, and it's here to stay. Together forever, love will never end. Yusufu and Melanie, two hearts as one. Mu rukundo rw'ukuri, Imana yaduhuje. We walk this journey hand in hand. Yambiye. Akaba ari umugabo ukomeye cyane ku bintu byitwa by'ubuhanzi bwa design. Uyu ni umutero uhagarariye abandi mu karere ka Nyanza, yitwa Gisagara Joseph, niwe uyu nguyu bamwe mutari mumuzi b'ababyeyi, uyu ni Joseph Gisagara. Hanyuma rero wa muntu twagendanye nzanire ba Joseph bamaze gusuhuzanya. Kazuba, reka niyizire. Mubyeyi rero ntugire ngo abana bacu bafite umuco kandi barumva neza. Mubyeyi Joseph, maze kukwereka abazina ba Joseph Gisagara, umuryango wambwiye ngo basigire ikimenyetso mu muryango, basigire iswa y'imfatarembo, hanyuma tubabwira yuko mu gihe gitoya kidatinze turagaruka tuvuga ibigendanye n'isuka, tuvuge n'ibiyikomokaho. Murakoze cyane, mwayibonye. Iyo ni iswa y'imfatarembo. Bayita ifatarembo. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo uriho niwe uzahagarara mu marembo. Oya wa mfura we, ubupfura bwanyu turabuzi kandi burasanzwe. Murakoze cyane. Ahubwo icyo ni ikimenyetso cy'uko hagize uza mwazamubwira mu muryango wa Ndatimana Hussein wageze mu muryango. Iyi ni sinyatire. Iyo ni sinyatire. Murakoze cyane, murafashe. Umuryango noneho wampaye ikibindi, urambwira ngo ubwo umuryango uba wamaze kubakira, wakira n'ubutumwa bw'umuryango, ubaha ikibindi. Mubyeyi Joseph, iki kibindi gitandukanye na bya bindi. Iki ni ikibindi cy'umuryango baduhaye, namwe rero kikaba ari ikibindi kiri bugere mu muryango. Kandi ku bw'iki kibindi ab'umuryango twagendanye bantiza ibiganza n'amashyi n'impundu, reka tubashimire ibyo mwadukoreye byose. Murakoze cyane, iki ni ikibindi cy'ishimwe. Cy'ishimwe rwose. Mwakibonye? Mubyeyi Joseph rero, Karame karame. wa mugabo tujya dusoma mu gatabo k'umugenzi, mukristo wageze ku musaraba, wa mutwaro umushizeho, waricaye ariruhutse aca akabuye. Unyemere noneho kuko numva nduhutse kandi nezerewe, nca akabugi usome buriya mu kinyarwanda. Turakwemereye. Urakagira Imana n'umushinga. Barakoze cyane abasaza. Love forever, Yusufu, umutima wanjye urishimye. I found my love, my forever in you, Irani. Uteze ukuri wanjye, urukundo rutazima. You are my life, my peace, my destiny. Together forever. Ndongera mbasuhuze mbaramutse. Umwami Yesu nakomeze gushimwa. Yego, Umwami Yesu ashimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Yego, harakoze cyane Nasoni kunsubiza umwanya. Numva yakomeza. Ndagira ngo mutarajya mu byimbo, ndaza kuza gusaba Nasoni. Nasoni yageze aha ngaha mu masaha 8, none ndabona tukiri mu masaha. Reka nkubaze, umusaza w'inararibonye, mbwira icyo cyagushimishije muri uyu muryango. Buriya mvuze navuga byinshi. Umuntu umwe niwe wanezerewe cyane, arangije aravuga ati buriya nyamara ngiye kuvuga narira, ubuse mvuga iki? Reka mbere ku mbabazi zitagira akagero mwaduhaye. Mumumpera amashyi. Ariko abantu bafite amasahani ntimukome amashyi muvuze impundu, nimba nta biryo mufite mu kanwa, ariko batayafite mumumpera amashyi. Hanyuma nanone nkomerezeho. Urakagira Imana. Arakoze cyane Nasoni, ashimye umugeni twamuhaye. Twabaremeye. Ni ukuvuga imiryango yagutse, umuryango wo ku gicumbi cy'umuco i Nyanza n'umuryango w'ahangaha twaguye amaboko, nabyo yabishimye. Ariko ndi kureba uri kwishima wenyine. Abadafite birantega. Kuko ikintu cya mbere cyonyine bari gushima ni ziriya mbabazi, ubundi ntabwo byari bikwiye. Cyane uyu muryango wa Nason nasanze bafite umuco, kuko wa mugani banaturuka ku gicumbi cyawo kandi bakaba bafite n'urukundo. Abantu bibuka uwabagiriye neza bakamushimira. Urumva abantu badafite umuco barawufite, ndabizi. Kuko icya mbere burya kutibagirwa umuntu wakugiriye neza ni umuco mwiza wa Kinyarwanda. Warangiza ukongeraho no kumushima, ukamushimira, uwo ni undi muco mwiza. Mu by'ukuri mbitegereje nabonyeho byinshi, sinabivuga ngo mbirondore mbirangize. Uwo muco wawukura ku mwami Imibereho ntabwo mwageze aha ngaha mutarya, kugira ngo turye dore igikoresho kibikora. Ndagira ngo mpereze umusaza abahereze. Ubundi iki gikoresho ni isuka ya Kinyarwanda, agashushanyo k'isake kavuga ngo isaha tunga n'abandi. Abashyitsi nibaza ntibagasonze, uje mu rugo iwanyu wese ajye agenda yishimye anezerewe. Murabona ukuntu twese tunezerewe kuko tumaze kumva ibivuye kuri iyi suka. Niyo mpamvu rero bikwiriye ngo namwe mujye muyikoresha ikikwiriye gukora, kugira ngo uzaza mu rugo iwanyu ajye ataha yishimye anezerewe. Amahwa ukabanza ukagira gute, ukayakura mu nzira ukoresheje iki gikoresho, hanyuma ugatema, ugafata isando ugahuga nyine ukigezayo, hanyuma ukabona aho uhinga. Rero ni igikoresho kibanza gutegurira aho isuka inyura. Hanyuma kandi muhinga n'ubwatsi bw'amatungo. Hearts together, blessed by God. Ntabwo wahinga ngo weze utafumbiye. Agakoresho kazajya kabafasha kwahirira amatungo kugira ngo nayo agubwe neza atange ifumbire. Hanyuma rero ntabwo ari ibyo gusa, buriya nubwo twaba muzabashe guhinga We'll walk this journey hand in hand. Thanks to Mama, thanks to Papa, Antoje urukundo taught me how to love. Now I'm grateful standing with Mirani. Our love is true, and it's here to stay. Together forever, love will never end. Yusufu and Mirani, two hearts as one. Murukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Together forever, love will never end. Yusufu and Mirani, two hearts as one. Murukundo rukuri, rukuri, Imana yaduhuje, aduhuje. We'll walk this journey hand in hand, in hand. Together forever, never ever, love will never end, never end. Yusufu and Mirani, two hearts as one, two hearts as one, two hearts as one. Murukundo rukuri, rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand, in hand. Love forever, Yusufu and Ndishimye. I found my love, my forever in you. Irani Uteze ukuri wanje, urukundo rutazima. You are my light, my peace, my destiny. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Urukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Ndashimira ababyeyi bantoje gukunda. I thank my parents for showing me the way. Nan uyu munsi ndishimye, ndi kumwe na Merani. Our love is true and it's here to stay. Oh, together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Urukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Merani, I promise you to be yours forever. Nzaguhagarara iruhande muri byose. Yusufu aravuga ati, thanks mama, thanks papa for raising me in love and teaching me truth. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, our souls are tied. Isezerano ribihe byose, we'll love each other for the rest of our lives. Love forever, Yusufu and Merani. Love forever, Yusufu Merani. Hearts together, blessed by God. Umutima wanje urishimye. Merani, my love, I found my destiny. Uteze urugori wanje, urukundo rutazima. You are my light, my peace, my melody. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Murukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Thanks to mama, thanks to papa, bantoje urukundo, taught me how to love. Now I'm grateful, standing with Merani. Our love is true, and it's here to stay. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Murukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, two hearts as one. Murukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Thanks to mama, thanks to papa, bantoje urukundo, taught me how to love. Now I'm grateful, standing with Merani. Our love is true, and it's here to stay, and it's here to stay. Together forever, love will never end. Yusufu and Merani, Two hearts as one. Mu rukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand. Love forever. Yusufu Merani. Hearts together, blessed by God forever. Yusufu Merani. Hearts together, blessed by God. Yusufu aravuga umutima. Dushimiye n'umuryango twungutse mu muryango wacu. Musaza wacu Yusufu, turagushimiye cyane kandi twishimiye ibintu tugejejeho. Twebwe twese uko turi hano mubona ni inshuti na bashiki be, tukaba twamugeneye impano y'intama. Yes, mwapigiye. Mubyeyi Joseph rero nagira ngo nyemerere nanone mubwire yuko mu butumwa umuryango wampaye wambwiye yuko muhita mbangura kandi nkaza gusubira mu muryango nkaza kubabwira amagenzi y'urugendo. Kandi Joseph unyemerere njyane ibyiza mwankoreye, iri shyushyu mfite rigeze mu muryango rwose, mbabwire ibyiza byanyu mbarate, muri abantu beza Imana ibahe. Murakoze cyane arongerwa. Hanyuma nanjye ndanezerewe kandi umuryango wacu wanezerewe, ariko abashyitsi, ariko ni byiza yuko utagenda gutyo gusa, ugomba kugenda nguhaye impamba kugira ngo nuza kugera mu nzira ugize ikibazo wongere usomeho, uze kugera mu rugo utagifite amakaraza mu muhogo. Jose ndagira Imana yaduhuje, aduhuje. Walk this journey hand in hand, in hand. Together forever, never ever. Love will never end, never end. Yusufu and Merani, two hearts as one, two hearts as one, two hearts as one. Mu rukundo rukuri, Imana yaduhuje. We'll walk this journey hand in hand, in hand, in hand. Love forever. Yusufu and Merani. Hearts together, blessed by God.